Kuko utakoze ibyo Imana yishimira, yagufata ingororano zawe. No, there is God. There is. Muri kamere yanjye sinjya ntera umugongo ikintu kinyataka. Rimwe na rimwe banagira ngo ndi umunyamahane, ariko Jya mu muriro, reka guhangana. Na God na make me jump. Jesus! Jesus! Urakaza neza mu rubanza, nubwo ari ubwa mbere ugeze hano. Yewe, n'umutima wanjye amushuwa ko mvuka ino. Sigaho, gabanya ubwibone hano. Uretse nawe, natwe ntituvuka hano. Mwe mufite angahe hano ngo tubashakire inzu hano? Wa mugore we, birasa nkaho afite umutima ukomeye, ariko urasabwa gucisha Nta mutima ukomeye, hari aho tuwubariza se? Si uwo tuvukana. Ngaho uvuga amazina yawe, dutangire urubanza. Nitwa Scovia Mutesi, ndi umwanditsi w'ikinyamakuru Mama Urwa Gasabo. Mutesi, ese wowe ufite icyizere cyo kubona ijuru? Jyewe narabatijwe, ndanakomezwa na Musenyeri Birinda Abagabo, ni umuporoso. Ariko ndavuga ngo Pawulo yaravuze ngo twifuza gukora ibyiza, ibi bikadutanga imbere. Njye nemera ko isaha iyo yose naregwa icyaha icyo ari cyo cyose, ishusho icyo ari cyo cyose, ariko ntekereza ko ntagambirira gukora icyo kintu icyo ari cyo cyose. Uko cyaba kingana kose, nkwiye kuba nta na kimwe nakora. Ibyo ni byiza rwose, ariko ibyaha nibiguhama nturi bubone ijuru. Murakoze cyane, reka dushimire abadukurikira. Icyaha cya mbere ushinjwa ni uko utiringiye Imana, ukiringira umugabo wawe nk'aho ari we ukomeye. Harimo no kuba munsuzuguye, kuko ntabwo hari ibibazo ubundi tukwiye kuba tutaganiraho. Urasubiza icyo ubajijwe Umugabo cyangwa wanjye ujye mu arakomeye, niyo mpamvu mu bagabo bari mu Rwanda ntibuke uko mungana ari we ndarana nabo. Ubwo se hadakomeye nihe? Tuve ku by'urugo, noneho tugaruke mu by'akazi. Mfite support y'amategeko. Ibyo nkora niba bikurikije amategeko, nemerewe kubikora. Iyo nyarenzeho barampamagara, ribira nzabona ije. Kuba ntarajyayo sindayarengaho, kandi igihe nemera kubera ko nkora ngomba no gukosa. Ibyo uvuga ntibitunyuze rwose. Icyo ngomba gukumvika ni iki? Icyo nemera cyo ni uko umugabo wanjye ashyigikiye. Ese mu by'ukuri wowe n'iki wakoze ubona cyaguhesha ijuru? Icya mbere, nzi kuvuga mu ruhame. Icya kabiri, niba nshobora kuvuga imbere ya perezida cyangwa minisitiri w'intebe cyangwa mu nama irimo abandi bantu. Uribeshya cyane, ibyo ntabwo byaguhesha ijuru. Ndakwibutsa ko nuhamwa n'ibyaha utari bubone ijuru. Ndashaka kubwira ngo dusigaye tutagira icyaha, polisi yataha. Polisi baba batashye, hari abantu babura akazi. Ibyo uvuga ntaho bihuriye n'uru rubanza. Kambaho urugero. Hoya, nta rugero rwawe dukeneye. Ntabwo rero ibyo nabyemera. Reka twe kureba kuko uwakoze icyaha we icyaha nta shingiro kigira. Ese wowe ntutinya ko nagufatira imyanzuro ikakaye? Buriya muri iyi si ntinya ibintu bibiri: ntinya leta n'umubyeyi undi. Ikindi kintu ntinya ni ukugirana ikibazo na leta, leta ikamfata ikanshyira hariya, inzego ziri official zikambwira: "Sikove, umaze kuba iki, wabaye iki, wabaye iki." Ibyo bintu biri mu bintu birusha. Naho abasigaye bose, intambara tuzayirwana. Nyakora wa mugore we, menya ushira ubwoba. Wanagaragaye uvuga ko udatinya abaperezida. Ntinya uwo ari we, kuko buriya atakiri perezida akaba akora nk'ahantu muri karitsiye, najya muconka mubaza ntumeze ute se umusa. Ubusanzwe abantu bakurikira ibiganiro byanjye haba harimo urwenya rwinshi. Hariho uwambwira tuzajye gukina comedy, kubera ko comedy nyine ari ibintu by'ibikorano, ndabyanga. Urumva sinjya nkunda gukora ibintu by'ibikorano, mashango nkora ibihari. Amagambo yawe nta juru yaguhesha. Ikintu kidafite icyo gitwaye, kitabujijwe, kidafite uwo kibangamiye, kuki undi muntu yambuza kwisanzura? N'undi wese wamuhotera wamuhoye ubusa. Oya, si ubusa rwose, kuko no mu isi byagaragaye ko bamwe batagukunda. Hari abankunda, abandi bakantinya. None kubera iki bagutinyaga? Abantu bakwiye kuba bagukunda cyangwa bagutinya. Ariko wa mugore we, ukabije gushira ubwoba. Buriya ndi umunyabwoba iyo ndi naguye mu ikosa. Ese mu by'ukuri urabona ntacyo ukwiye gukora ngo wiyegereze Imana? Ndimo ndagerageza amahirwe y'uko nshobora kuzaba umunyamategeko. Ibyo urumva byagufasha iki? Nkunda uburyo amategeko atari imfura, nkunda uburyo amategeko atagira ukuri, nkunda uburyo amategeko adafite icyo avuze kuciriritse cyangwa ukomeye. Kamuvuge ngo amategeko ni nk'umugezi, uburebure bwawo biragoranye ko keretse ari ikiziba, ariko umugezi uko waba ureshya kose wanga wakurengera. Kuko utakoze ibyo Imana yishimira, yagufata ingororano zawe. Oh no, there is God. Kamere yanjye sinjya ntera umugongo ikintu kinyataka. Rimwe na rimwe banagira ngo ndi umunyamahane, ariko amahane yanjye inshuro nyinshi yuzuye usanga unyataka. Kuguhunga mbifata nk'ubugwari, ngomba kuba mpari kugira ngo uhansange. Niba amahane ufite cyangwa kumpohotera guhari. Jya mu muriro, reka guhangana. Na God na make me jump. Jesus! Jesus! Buriya muri iyi si ntinya ibintu bibiri. Ntinya leta n'umubyeyi. Ibyo bintu biri mu bintu birusha naho abasigaye bose. Intambara tuzayirwana.